Uyu mugore rero, igihe namutumiye ibiryo yahezeyo. Mata, wazana ibyo biryo, ndajya arashaka shaka giki gihe uryoja rero, zana sha, zana ibyo biryo bivune. Ujya mugabo mwiza. Ndaha ndasho. Tangiye kundeba gutyo si kandi. Wenda ndimbwa kandi ndabyemera ta, wenda nyewe ndisegirume, ndingetura, ndi ndaco nsobanuye. Ndukwisiga turasikana. Waba ndaco usobanuye, si wajya umwuka. Ubwo mwuka si. Worya ubusa. Ubusa wabihashe, wabihashe, ubwo mwuka wabihashe kare. Niyo ndabihasi ku buryo najya ubu busa. Ugize n'amahirwe nabyo urabibonye. Kajya umuriro nangwa urya kati ngeka nkubwire nu. Action. Shafatiza reka nkubwire ngendo twakubana. Urebye nabi nabyo wabigarura ibyo bijya, kuko ntabwo wabihashe. Ejo bundi naguhaye 500. 500? 500 ukwezi kose. Upfi ujya kurya gisambusa ndinawe uraye. Igisambusa. Sinavumiriye ariko nagutwaye. Sindi 500 wamaye ejo bundi bijya. None se usanzwe ubundi wateka? urabihaha. Kurusha uko nzi yuko aba ari umuzenguruko gungana uca wamba amasha 6. Nibyo, nimboye nkupfuye, wabihashe si. Ubutogi bubiri. Wabihashe. Ubukaroti bune. Nyine wabihashe. Uburongo burindwi naba ndahashe. Ugomba kumenya ko ndi umugabo wawe, naragukoye. Ugaburirira umwana nabyaye ngurere. Umva rero nkubwire, ntitujye muri byinshi, ndo kuburana nawe. Zinga ibyawe tujye kwa Waranzanye Kagatanya. ngo ngurere si cyo, waranzanye ngo ndere. Zinga ibyawe tujye kwa Kagatanya, tujye kwa gitifu badutandukanye, njya gushaka abandi bagore. Madamu, katugire tugende tujye gusezerana. Ubundi ni uwanjye, nakubwiye turi uwanjye, sibyo? Ngiye no kubwira ubyumve neza, reka dusezerane, ubwira noneho n'ikindi gihe batazakunjyana sha. Ntabwo uri kumbeshyera. Oya, umva, nakubesha gituma ati Tugende. Kigendere ariko nze nagukora kanguheza n'umukeya, ukumva, sibyo? Njye ndagukunda, Ingo. Sha, tugende badutandukanye. Ingo pe. Fata. Irakeneye mugabo muzima utakandi fashe mbisani yanjye. Kagabane n'imbwa igufa wanjye turabo zinga. Wenda mugabo. Zana ayo masafuriya naguze, imyuko n'amidaho, uze tugende tujye kubigabanirayo. Ubwo siyo ndi yaranje ngatoragura kano gakaroti kwa buriya mugore uzunguzaga. Ambizane gere baduhereze gakanje. Waguze iki? Tugende, gitifu arabitugabanya. Arabitugabanya. Umenye muno bwatindiwe kuri iwanyu. Mutungo. Ranga mutungo tungo gwande. Ugomba kugabana. Mutungo gwande. Zana. Kubera ko ndi kurya umuzuka, tugende. Igitambo cyawe si kuvuga isi yose, umupira gumye wazanye si iyo wirirwagamo. None nda mugabo ukuri mu mugabo utazi kugura n'igitenge. Mugabo baraguta, mugabo baraguta, najya umwuka ngabo umugabo, tugende. Mwuka si wangu. Ihute, ihute, kuri uko isigazwa uzi ngo ngenda kubana nawe. Ugenda gukeneye uri umugabo wo gukeneye. Mby'ubusa, mby'ubusa sha. Nanjye ngeneye abandi bagabo, tugende badereze. Tugende. Wongomera, wongomera. Zana, zana. Tugende, tugende ta we muzima. Imbere. Akaga, nge nizaniye akaga. Kugura n'urukweto. Nge yamenya yuko Ntiwavuga ngo umaze iki. Nge yamenya yuko nzakuzana ukangurira buriya bugoyi. Igisambo kitazi no kubihaha. Dore. Samba sha. Tugende. Umushaka uburyo wamba amasha 6, tugende. Tugende baduhe agatanda. Njye ndagukunda, sibyo? Ugifite ibibaraza. Cyane. Bana. Harya ngaho mumbwire, ariko munsobanurire neza, sibyo? Ibi byo bintu by'ubutaka byagenze ute? Gitifu rero, mu by'ukuri uko bimeze. Wawe vuga ngo mu by'ukuri, kubera ko ugiye kubesha. Ase. Uyu uravuga ngo gitifu, ngo mu by'ukuri. Namwe Vuga muri ngo abavandimwe, vuga ngo wabareka. Oya, navuge ngo gitifu mu byo kubesha. Mwumve, mwumve iki, mureke avuge, narangiza mubone mukurikizeho, sibyo? Hano mfitemo raporo. Oya, njyewe ikintu ndi kwanga Shari, gitifu. bucishe Uretse njyewe. ariko nawe nimba nakwizane ko kuba ushaka kunjusha mu mutwe. Ase Sheri, ibyo bintu muri twacisha ibintu kuzana. make tu. Nyine tumwe kubanza tumwumve, nanjye mubwire ute baratwumva, Ngaho ariko mwumva. byakantu ndi kwanga nako ko kuvuga ngo giti, ngo mu by'ukuri, ibyo byo mu by'ukuri, navuge ngo giti mu byo kubeshwa kagiye kubeshwa. Reka, reka, reka yisobanure, reka. Yisobanure. Murakoze kumpa ijambo, nyakubahwa gitifu. Yego. Uko bimeze, njyewe naguze ubutaka mu isambu ihereranye n'iy'uyu mugabo, noneho ndagenda. Kwa kundi ubutaka babupima nyine, hari intambwe zigera nko muri 7 zasagukaga. Ngirindwe. Yaki intambwe. Ariko mwareka kumuca mu None se ijambo. ndamuca mu Ariko ijambo. Ndabahereza umwanya, Harimo ndabahereza n'intambwe irindwi. Nta n'imwe Nta n'igice. n'imwe irimo. Ndabahereza umwanya. Ariko sheri twagoga ewewe. Cisha make batatu. Ariko nawe kuva wanzira mu buzima wanzaniye ibibazo. Ni ukuri pe, kuva wanzira mu buzima Aba bantu wanzaniye ibibazo. Sheri nakuzaniye ibibazo. Utarazi iby'ubutaka ntibyabihaza. Mubyigwarize sindasigenda sinyuma. Ariko Njye buriya gitifu, ndi njyewe nacishije make, ni uko hano turi mu Nanjye buyobozi. mfite ikibazo Aka cyane. kagabo umva uba mwebwe Ngo rero ndakagabo sheri. ubundi imyenda Wamukuru. bigamo. Ngo kuva nakuzira mu buzima. Kugira avuge ngo ndakagabo. Mutimburane, Kugira avuge ngo mutimburane. Mwumve ndakagabo. mwebwe. Wambwiye ko ndi ikibazo. Wambwiye ko ndi Mwakumva ikibazo. Uri ikibazo ariko ku buryo yavuze ngo ndakagabo. Ako gitifu habanza Ndakagabo. baca imanza zabo bombi. Wambwiye ngo uzampfira kugira ngo ndakagabo. Ahantu muri murahazi. Yewe tugende bakugabire. Yewe muri uwo mutwe kuba ndangara gukubita we n'umunyama aha yaba Twahawe ijambo ubu ngubu. Avuge ngo ndakagabo wariyemeza kuzanyitanga. Mwambabara mu gatuza. Waza no kumukubita no Mwambabara mu gatuza. Wumve ngome. Aha hantu muri murahazi. Wumve ngome sha. Cyangwa mpamagare daso zibatambika. Oya da, watuje badasonika. Mutuze rero. Bagatwara. Wari urimo uvuga ati ngo hari intambwe zingahe harya Zigera muri 7. Izo ntambwe zigera muri 7 ziranye n'ikibanza. Njye nari naravuze ati mwatuze. Ubwo zisa naho ziri ahantu leta ishaka gukora ngaho ari umuhanda, ntegereje utwo dufaranga tuva muri leta. Noneho cyagihe ntegereje umugabo ahita porofita, nsanze yarahinze ibishyimbo byareze, ariko nagira ngo ngiye gusarura mu wanjye. Reka vumbure. Turashwanye ngo ndi kuvumbura None se, sha, ngo ndi kuvumbura giti. Uretse gatoya bashyizemo umuhati hagati y'ikibanza cyawe n'icy'aba ngaba bashyizemo Nawe umuhati. tuza kugira imihati. Ariko yararanduye kera yapfaye iriya. Yawupfuye. Giti dupimye twasanga nda n'imwe n'igice irimo. Wa mugabo we uradushaka ari. Dufite ibibazo ngo twirivuga. Uretse gatoya. Kuvuga nawe ufite ikihe kibazo? Ngenda taha ariko turava hano ndi kwahukana. Turava hano ndi kujya iwacu. Wambwiye ko ndi ikibazo. Ndetse birabareba mwebwe. Ndava hano ndi kujya mu rugo. Mwumve twumvikane. Niba nawe uri kubeshya. Aba ari abagwanyi. Muceceke muceceke. Cyangwa se mbabure. Utubure. Wareka Bibaye tukagenda. byiza mwaba mugiye. Bari guteza akavuyo kabisa nubwo ndamenye. Njye naba ngize amahirwe. Nubwo ndamenye ibyo murimo bari guteza. Umva so ureba. Tanya kukura mu mabere ndaguhakanya. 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 Bafite amahane. Uzabibona sha. Uri kubibona giti, uri kubireba. Uko bisa kose wararenganye. Bose abaturage mufite murebe. Umva wowe ikibazo cyawe ndaza kuza kucyitaho ugira ikibazo. Arya mwe muragenzwa n'iki? Gitifu rero nari kugira ngo nsezerane n'uyu mugore, sibyo? Nari nshaka kugira ngo tubane byemewe n'amategeko, sibyo? Ariko ndazasanga hari ikigabo ngo kiri kuza ngo kiri gutereta. Gitifu uzabura umuntu w'umuyobozi, nzahita ngikuramo ingoto. Ariko nawe tuzamuka n'ingoto se yakoze. Cyangwa uzamuhasha. Nzamuha. Kunyumvira. Ubwo azaba ari kumuha iki? Kunyumvira umugore ngazamuha kwe. Genje gusezerana nawe ngo uzamuha. Ariko nyumvira abagore bigize imyaka none. Ye mugo. Ufite turanga gusezerana. Zanze gato. Uzaba uri butange iki? Nyine icyo azatubasha sinzakibona. Uzatange sha. Uyu munsi wa mbere w'imyaka gusa, ibintu by'ibibazo bitari gushira. Nta n'uri kuvuga ati shyikira na bibiri aho ngaho ujye kureba ibyari bya nararenganye. Noneho mbise mbihindura. Noneho nimba azamuhereza ndigendeye, noneho azashaka undi basezera. Genda genda. Mukomere giti. Uyu mugabo yananiye. Giti komera cyane. Bigamerewe ngiye. Ababo noneho yanjye ntabwo murandebera abayobozi twararenganye. Gitifu uranyeka mubwire gitifu. Gitifu usigaye kunkubita. Yewe mugabo arananiye arananiye. Gitifu Kanze gatoya. Kandi gitifu rimwe mwoshaga abantu. Yemwe mutuje sibyo? Oya giti. Buretse gatoya. Yewe mugabo yananiye ubabarire. Buretse wose wavuze yuko Ngo umuntu wese uzahora amuheza icyo ushaka se, turaza kuza kuvugana ugira nyihera rata. Wowe nikumva ari sawa aho ngaho. Giti baje baraguhika. Birakureba. Menya ibyawe n'ubwo burinete bupfa. Bwa noneho dutuze, kandi nawe ntiwongere kumbwira nk'umuntu ugiye Twageze kwa kumva. gitifu. Ziba. Kazibita ibyaro. Umva, Giti uno mwumve, mugabo mwumve. yananiye pe rwose. Gitifu rero bikemure, yananiye mugabo utamba gipasho. Giti. Yambwira ngo mariye. Mwareka Giti, wenda. tukumvikana. Giti, mbabarira ugereze gakanya, yananiye yananiye. Mwareka tukumvikana. Ndagatanya bagiye kudutandukanya. Kakundi ngo umwuka hano turi mu buyobozi batara gushiramo. Ndataragukoza mu majigo. Ngiye gitifu rwose ndahamagore. Kahise gatoya. Ariko mwareka twumvikana. Udatanga gipasho. Mureke Twumvikana. ariko buretse gatoya. Gitifu akatwoja ngo tuzabana ubuziraherezo. Mwe muretse gatanya mushaka, mureke mbahereze gatanya. Uyu ni umugore wawe. Yego, yahoze kuko ubu ndakira uwanjye. Reka twumvikane. Uranyihakanye, twarasezeranye. Ntuye Gitifu arabibona muri ubundi mashini. byagenze. Mama. Byagenze. Dawudi uzabona umeze nkanjye. Reka nisobanure. Dawudi wabona Reka uri nisobanure. kwihangana nkanjye. Umugore ra Ihangana sinihanganiye. Yego. Gitifu rero reba. Byagenze. Imbere Giti y'ubwo bumwe. ajya urorora inkoko, woroye inkoko. Icyo nicyo kibazo kikuzanye. Nyine ndi kugira ngo wenda ngumvishe uburyo ki. Igisambo yamaze inkoko z'abandi, mureke. Oya, ndi kugira ngo mwumvishe uburyo ki ngewe ibibazo byanjye biremeye. Zana iyo sahani. Suze. Y'abagore bijya tunahashi. Do yambaye ubu burindwi. Urumva gitifu, dore iyi sahani uri kureba si muviringo se, nini rwose, ni icuma ya aluminium, yanzaniyeho uturyo do tunga idomo ishu gusa. None se ibyo nibyo bigiye gutuma mutandukana? Ishu zirore gitifu, umugore namuzanye ndi umusore, njyaga muri gym, sico wankundiye, si sico wankundiye, ndabona kirwa ndabitindako. None dore utuboko wagana imiteja, dore intoki wagana ikirida. None wambwira ngo wa mugabo we, ibintu mwirirwa muradusezeranya kari ibigeragezo, kari ibigeragezo. None se kandi Ikigeragezo reka twumvikane. kibi ngaba rero. Umva se, mureke reka mubwire. Ikigeragezo gitinyumvira ngo Ikigeragezo ni wowe ukikururira, urukundo ntabwo ugiye ukikuzanira. Naracikururiye pe. None se ngo wowe ntabwo ugaburira umugabo wawe? Ndamugaburira si njye mfite akahe kazi? Nta n'ubwo amani posho, dore ngiye kuzita. None wowe uri kuburana ngo Sinavuye mu rugo. nibakugaburira nta posho utanga. Ikigeragezo. Bose arayabona. Ikigeragezo naracizaniye, ndanagikwasha. Ndakizi no kwigurira n'ishati hejuru Umva yo kujya mu n'ikigeragezo. bagore. Ubwo ni ukuvuga ikibazo gihari, uwo ntabwo aguhereza amafaranga yo guhahisha. Nayama. Nawe akaza avuga ngo nta mafaranga. Ndani n'igitobozo nyakubura. Gitifu rero mva ikiri kutugenza, dore kiri kutugenza. Gitifu rero dore umwanzuro, ikintu kikuzanya hano, dore ngibi iyo twasezeranye ivangamutungo muhahano, dore ngibi bitugire bitugabanyirize. Ndabona kakuguriye, dore kongereho 300 uri kukagura. Ni akanjye nagakuye iwacu. Cyacu gitifu, dore ngibi ibyo twahashe tupasuriye. Ndatora mbere. Atora mbere, atora mbere, sinabihashe. Ndatora mbere. Atora mbere, ntiwabihashe. Ndatora mbere kuko twasezeranye ivangamutungo. Urabirambure. Mwumve twumvikane, sibyo? Suze ngo ndinazanye isaha. Mureke twumvikane nkuko umva se. Iraguturikana se ubibone ko ari Mugabura. isaha. Wa mugore watije amafoke katayagaruye. Mwumve se. Amafoke si waraya. Amafoke atatu watije, ntuzajya gukoresha Ndayo ikirori. nagutije ndayo. Yazanye abashitsi. Ese ubundi saa yanjye si njye wayaguze? Barayakuramo, turakura Mwareka amayinazi. mudatuma njya kwegura ko. Tugabire. Ngamwitonde. Ndatora mbere. Umva rero wa mugabo, Yego. uzi koko ibikorwa byo byose biba mu mudugudu umugore ari we uza mbere, sibyo? Barizi kuza mbere ko ni ihohoterwa. Wo Perezida iri rishingiye yaduhaye kuki ijambo abagore. None okay, ngaho umugore nafata ibyo ashaka, sibyo? Ibyo ashaka. None ndatora mbere. Umva giti, gitifu we kamubwire. Ndatora Afashe mbere. isafuriya, nawe bireba Nawe ibisigaye ufata icyo ufatemo. ushaka. Turasubiramo, turatombora rwose, turatombora gutya yaba ari ihohoterwa. Atoye nawe tora. Oya. Turatombora. Turatoye. Ngaho kaze mbere. Subiza ino safuriya hano. Yagiti isafani yanjye rwose. Yawe mama. Noneho mwebwe muse nk'abegera inyuma, muringanire neza. Bayo ndatoye, wowe ndafata ibyo mu kamoso. Mubanze muhume, mubanze muhume. Ninkwegera umugabo. Ikirareba Ndatora ntacyo. mbere, ndatora mbere. Mubanze muhume. Kirareba nta kintu kirafata. Yego. Ngaho noneho hagira uza afata atari kureba, apfe gufata. Ngaho haza umwe gusa Ndabanza. atari kureba. Tonde. Munyurwanira hano, ngiye kureba. Nturebe, nturebe, Ngiye kureba. Ngwino ufate. Yatoye. Ngwino ufate. Jya gufata ibyawe. Shyira vuba. Madamu wawe nawe nazi, umugabo nawe nazi. Giti ni ngombwa ngo umuntu akagenda ari guhuma koko? Kora ibyo ukora vuba vuba. Agafashe. Aha noneho umugore nazi. Ujya kiragira. Iti. Ngwino. Ari, umugore ari, ya madamu, atoye? Ya ngwino nawe ufate. Aha, giti fata. Atazamo ibihago. Wagira vuba vuba. Biri. None ngiye kubibaza se. Umugore nazi. Amasaka gihari. Itifu ndacahumye. None se ninde uri kukubwira ngo urebe? Ndahumye. Ngaho ngwino te nawe ngwino. Yatoye. Watoye. Atoye. Sha. Biri. Uri kubibaza nde? Umusigiti ndakaba kabambabuye. None se uri kubibaza nde? Mwabimazemo sha. Amazavada. Subira inyuma. Ko ndi kubona ngiye gutahana imiplasitike. Natore varongere ngaruka isafuriya niyo ndajyana. Nijyana niyo ndatuza. Okay, natoye n'umugore niyo natoye. Bo ibyo twari turimo twasoje byose. Byarangiye. Byarangiye. Ubu mwese mwariye. Ubu noneho mwariye. Ngashidukira ibiparasitike. Yewe gitifu w'ingetura. Amasafuriya byose ibikombe. None njya ndatekera mu kaduki. Ire mu kaduki, nwere mu kaduki. Giti wabimuhaye. Oya, nanjye Giti wabimuhaye. Wari uri kureba none. Oya, giti wabimuhaye. Giti wabimuhaye. Oya, wari uri kureba. Uri kureba nyuma. Ugomba kuba amasafuriya.